Ataha ayo njya numva bajya bavuga niba ari cyongereza niba ritahadi no gutaha ritahadi naba ritahadi nditahira uke nta neza abaheri sanga bandi ritahadi oratazi abandi mwe nishuti ngo abaheri ritahadi ukora ubukwe nawe ndongo na waruhari ndongo ra gute nkora ubukwe niko wabivuga ndumva ngize isoni Kuremuri nete dire. Murongora kwishi. Rinete ngira isoni ziki. Ugira gute isoni. Ngo gusa naje kumwara ngo bwa mbere urongora. Ndongora bwa mbere se narongwe kangahe. Usiye umushatsi ni uvuga ko ari wabarabu. Okay, zena ngufashe ingofero. No, te dira ugombe goma garagara. Akira. Akira. Ngira amahoro. Sindi mu ntupime na rimwe. Ntupime amateka. Quel jardin de mateka. Amateka nyabaki are naye anje aranyobenga mu mateka yambe toka pale we takuye kuta ibyo buzehe byo ibyo basaza bagende bashake nyine niyo nama ya kagarira gongorera gwaye nama yenda we ko uki badashaka bakecuru ngo mushyiremo bakunzi ba Ego TV Show twizere ko mumeze neza mu cyese tandukanye muherereyemo turi kumwe na Kanyombya ndabizi ko mwari mu mukumbuye muri benshi kuri Ego TV Show kibazo cy'ambere Kanyombya ndakwakire kuri Ego TV Show okay urareba ko Ego TV Show tumaze imyaka hafi igiye kuba umwe n'igice tudakorana na Ego TV ubu rero twasesekaye turongeye usibye ko tubanza tuvuga tuti reka twiyamye abantu hirya no hino ndakwiyamye mu matiku yawe ndakwiyamye mu mashyari yawe ndakwiyamye mu buryo bwose ubuhanzi n'ubuhangano nawe uzahangira ibyawe nibigushobokera bishobokera nibidashoboka nupfa upfe utahe aho abandi bajya muri wese ya twese muri ntuza wa twese muri ntuza aho wayo hatwese ugende uhere mahere ko ntago uzagaruka ntawigeze yazuka urakoze cyane aho ngaho rero nkaba nanjye nari mvuze nti nari ngukumbuye kumbuye n'ibiganiro byacu bisanzwe ariko rero nkaba nongeye by'umwihariko kubabwira ngo bya bindi bavuga hari abantu ugenda bahwihwisa ngo batangiye bavuga ngo Kanyombya yarazimye nigeze mbingwi ndamakara bigeze bambana muri Nyungwe dore ko muri Nyungwe bavuga ati ntimwongere gukora ariko waba warazimye ukaza utwaye imodoka nk'iriya gutwara imodoka usibye imodoka mbona mutwara ubuvatiri hano nge ntwara igifaro second hanyuma waguze imodoka imwe se usibye inzara nayigurishije inzara nteye akanya nakagurisha yaba nari ngafite ubu ngubu kariya kamodoka ubwo ngagurisha miliyoni eshatu iyo bibeshye kambeshya ngo warayiguze n'ejo ubona nakubonye wurira moto niyo bampaye ku buntu ariyo nasabye iwanyu nabonye wurira moto nkaguhamagara ngo ubundi kuri asekanye kuki userera usibye kurira moto n'ifarashi ndabibona ubundi kuki userera ariko kuri ifarashi nuvuye ko nyimya nurira ifarashi nurira moto nurira imodoka byose aza kuvuga ikinyarwanda dore ko cyabaye ikinyarwanda abantu bajya mu binyarwanda ntibamenye no gutebya niki baritonze turi mu kiganiro reka ngo ntabwo ari kwitonda hari umuntu umbwiye nabi ariko we mbe mwihoreye yagasana murabire reka ngwe nawe ntushaka kumbwire nabi ko kumbwira nabi ntacyo bimbwiye bira byo kumbwira ngo narakaga sindamakara sindimwi ntabwo ndi gaze zarateye oya buretse nkubaze utambwire utantombosha ariko kuko kumbwira nabi wowe yakantu cyane akonwe kunwa njyewe yengwe inzoga kumbona simeze nk'umuntu wasinze sinywa inzoga n'umuntu unywa inzoga nakubwiye kuba kera nkubwira abanywa rwagwa bo nari nababariraga nkinywa mitsingi ubu ngubu nta nzoga nkinywa bye beer niba rero bari bazi ko ndi mu bubare kuri burarirwa bye wati bye beer ubuze bye yo kugura cyangwa bye beer bye bye niba ari bye bye kabiri niba uzi ko kugura ari bye bye nguze kabiri what's your problem guy uko biri kose icyo nkubwiye cyo ndakubwiye niba nari mu mubare muri nominoro bita nominoro banza wumve hari vabu yitwa Dubai Dubai nyine kugura Dubai Dubai and this one Dubai and to sell and to rent ibi ngibi ni bya test dealer abangaba uzi icyo bashinzwe abangaba washaka kugurisha inzu washaka kugurisha isambu washaka kugurisha imodoka nangwa kugura cyangwa kugurisha bari tayari dore ko abakomisiyoneri bateye ngo komisiyo nyabati hehe n'abakomisiyoneri nta komisiyo bagusaba ariko bakakujyana ku isambu bakakwerekana urashaka parcelle iyi ukavugana hasigaye nta komisiyo washaka imodoka kugura
bakakujyana uti ndashaka ndashakiye nta komisiyo turaza kubagarukaho turaza kubagarukaho budasobanuye neza ubagaruke ariko ngubwiye ko nkora muri test dealer waruziko ngende umunyamakuru ndo umuntu ufite cheno watugiye gukora muri test dealer waruziko ndatandukanye na cheno yanjye se kanyombya live uracyayiriho ndacyayiriho sagatwa ndacyakina ahubwo ni igitangaza ejo bundi twarakini ahubwo mbere yuko tuzagukora gakoryo ndabizi nari ngukumbuye cyane umeze ngukumbuye nk'ikigaje cy'ibyumba Nubundi wajuho unuga kuki utagura parfait wajugura parfait abandi bana bagura parfait dore ni 2500 wowe uraho ngaho urazuruka ibigaye rega mvuye mu bihe bigoye kanyombya n'icyo n'ukubera ziriya n'ukubera ziriya ziriya nyamaso titi zimeze nk'isanani ziza zikuzura ku muntu nangwa isazi wari wabona isazi kumabye aho ya mabye yaryo heri isazi uko narwe turyoherwa n'ibindi n'ibindi n'amasosiso ariko wowe wagwagaye nakubwiye rero buriye rero ikintu rero kimwe ngiye kukubwira abantu bihaye kuvuga ngo bararoga uzaza undoge ndi wawe ngo uraroga uzaza umijyo namitsi rero ngwire iburundi baragishije niba abanywanzoga reka mbagira buretse gato buretse gato buretse nange nkomeze abanywanzoga bigani burundi iburundi umuntu afatiye icyerike akagegiana muri toilette akagenda akakigotomererayo yayisiga kunduza kuri comptoir akaza ntayisubira akagura irindi yego naho uzasiga inzoga bazakuroga buretse kubaza kandi gato nawe unasangiye nawe buretse gato ngisazi ziryoherwa n'iki namavye yego me ugabo mugabe isazi ihora ku mavye ni nako nawe rero bakuriho izo utri shoze uzaryohera ibintu ugira ngo ntago byohera abantu batakweka tabanze arewa Oya hari arego kodere yaga tumba gaya yize fyuzi nguwo ye yago nguwo ngo yasohoye indirimbo yasohoye indirimbo ngo yaririmbe clip ngo ngako akapela agaki ye wa uri kwigira ibyo ngibyo babireba abana babantu shaho uzabatinye n'Imana yarabivuze uzibeshye kunywa n'umuntu atakonyesha kaburini bamaze kuba bangayeje kaburini ndani kukorosa igitakuna kwenda ariko ngenda kubwe ntago washobora kere ku nkuye amenyo agashiramo baragutsiritse se ubwo umuntu yabakura yahe gutsirika ni ibiki ibyo ni ibiki umuntu yabakura yahe gutsirika ni ibiki oya umuntu yabakura yahe gutsirika se amahiri ryinyo ni buzira ryakutse oya ndakubaje ne irindi ryinyo rikaba sawa sawa ni kunsirika gutsirika ibyo bintu ni yemvugo sereka uzazi wanje kunyiba izi kanyumva nkubaze tutaje erega nako turinjira mu kiganiro cyacu kuko ntacyo ariko ndavuga uranguza kuvuga ehori muravuga ubundi uzi kuvuga udashobora no kumara kanya utavuze wabasha kuririmba ibyo nibyo wazira ntabwo naririmba reka ntabwo zaririmba zakomeza comedy yanjye ndana filime na sinema ririmba ari ukore clip bakuhitane we bakugirira amashyari reka je ne peux me faire la gourmette moi je ne peux me faire la gourmette bisobanuye iki nta n'izina no kuryo ndeba burya byari bibi kera abasaza bacu ubupfura ni ukutasama kurya wa kera bagira n'abazungu basigaye bagira batyo si ibyo ko batatumisha amenyo meza urutanze urugero gute kurya urarya impyisi kureba ndakakuroka nubwo ndabona umuntu ufite imbwa akajyana akarya inyama imwe ati niba uguriye avuye muri mbisiru urarya ukanyima afeli aho ni ukwitonda ese kajya kubera iki imitsi y'ijosi yawe ihora igize uzanyegere yareze niyo yayo niyo yayo nkubwira njyewe kunyegera kuko ihora yareze kujya kure ngwino buhoro ngwino buhoro oya nyine imitsi yawe ko mbona imitsi y'ijosi Ijosi ihora yareze cyane no gusaza no ibi ni ubupfura abantu batagira imitsi baba bameze bati baba ari ingurube ntabwo ari ugusaza wari wabona imitsi y'ingurube ninde wari wabona imitsi ya hipopotame ninde hari igihe igiye kurya hipopotame ntabwo igiye kurya ingurube irayishakisha ikaruma ahangaha wapi gushaka umutsi ntabwo ushobora kubona kuko n'umuganga agira ngo ashatse umutsi waba ibintu nka biriya bibyibushye ntabwo wabona umuco ubaza wishinyikisha uzabona mpora nkumbabwira nyine nabwira umuntu kandi ndaragura singena kuki nyine yawe ihora ireze kandi ari y'ijosi ubwo irimo amaraso menshi none umuntu arwaye korera ngo ni ubupfura cyangwa ariko kanyo buretse gato tarenga uburetse mbanze nkubwira ni ubupfura cyangwa ugusaza ni ubupfura
umuntu utagira imitsi stenkosho none se nagari ugusaza ubwo ninde muntu utagira imitsi utagira imitsi zabaho nose buri uri amukobwa afite imitsi ijo sirese buri ase virus afite virus ni ngingurube urabizi ndiza muhamagara murebe none uri amukobwa aranabeshyera uri amukobwa so nafite imitsi reze kwije abahe mu gihe cy'akorona bazi uri buri bundi bira byose ningakorera umuntu warwe korera ntashobora kugaragaza imitsi ntakorera nigeze ndwara rero c'est quoi c'est normal narinzi ko njye ari ugukura du point de vue médical mu bumenyi bwose bwa kiganga umuntu utafite imitsi abayarwaye déshydratation none se kanyo abari déshydraté nuko ko nta kintu kigenda mu biri cy'amazi n'amaraso nuko ko arwaye korera nangwa arwaye ok ibyo nabyumvise kubera iki se ufite ubwanwa bw'umweru n'umusatsi w'umweru no saro rashye Rambaza nk'ukuntu bashobora kubaza Biden kuko afite agasatsi gatoya kari mu mweru nawe yigize umujene niba atarabaga utabonaga uriya mwanya nawe ntabwo yari kubyo basigaye yarabyibushye njye niko kumbaza ibintu mbese abarabu bafite imisatsi y'umweru n'imikara n'utundi tuntu n'ubwandu umwarabu se wowe ne ntabwo wamenya isoko n'isoko isoko nanyuzemo ariko shaka ukunda gushaka nabyo bazabikuziza wajya useka buke ariko kanyo watubwiye ukuntu wabaye za Kongo hakurya abo mashyamba utubwira uburyo warwaniye igihugu utubwira iki wowe uri umwarabu abarabu se niba bafite imisatsi nk'iyi ubuse umusatsi ni uvuga ko ari abarabu ok ze nangufashe ingofero no tedira ugomba kugaragara akira ngira amahoro nawe uyagire azakwasamure batakuvune ubere gushaka babangusa babasirikare imana iracyandinze shaka babangusa babasirikare imite nyambara imana iracyandinze kandi nuko gusha mu Rwanda niba bibaho simbizi droit de port d'armes droit de port d'armes gira gutya kugira ngo bo saba droit de port d'armes ni bintu ukanye uretse gato nguma ntabwo ari injwiri imisatsi y'imfura niko imera ukozamo gutya ikaze wagira gutya ikaze wagira gutya ikaze donc c'est à dire iyi misatsi ni ordonné ko ari imisatsi y'abana babana igira turebe kozamo ndebe werekeza ahantu hamwe ndeye kugira eh ushaka kugira gutya direct gusa tukaza ukagira gushaka utakufana kuceka mya kwanza ariko kanyara buri gihe gito urabizi hari abantu batiye gushishije utaza kumbaza ngo wakogosha wakora ibiki uraba abantu bavuka nka uziko ufite umusatsi mwiza kanyo nkaba yuda eh nta mu yuda ukata umusatsi Eh biramujijwe umusatsi. Nawe ntago wigize ukata? Eh nabasinga urabazi bamwe na bamwe nabahindi. Yabahindi babasinga. Babandi bambara inuza igitambaro nyine mu mutwe. Bana nago akata umusatsi barawuzinga bakawuzingiraho. Usibye ko ntari ubwoko bwabo ariko iyi musatsi niwe. Nyine nakubaje ngo kubera iki ufite umusatsi w'umweru ni n'ubwanwa bw'umweru. C'est ça. Ni imvi cyangwa ni umusatsi no no ni kalite y'umusatsi w'iwacu ntabwo ari imvi umusatsi ubwo ngubwo ugiye kuyoba umwire ngo muze turabipfa niye mapana muze ntabwo ni umusaza ni nka bya bindi bavuga ngo umukecuru kwita umuntu umukecuru ni ukubonera ni cya kintu banyariramo muri gereza nicyo bita umukecuru nanga ukajya kumva nk'i Burundi babyita Gatarina kandi Gatarina ni izina ry'umuntu ariko abanyururu babugita ngo Gatarina biriya ntabwo ari byo kwizina ubwo umuntu yise undi muze haba ashaka kwita umwana wanjye Gatarina ntibishoboka nangwa ryaguye bari bujugunya ku muryango ntabwo nakwita umwana wanjye Gatarina jame yazina naryanze pepe n'abaryitwa bazarihinduye bite bakati kati ariko Gatarina akunda bite ba kati ubwo urirambure twumve kate bagomba bari bavuga ngo kate ariko ni kati nangwa nicyo yageza kuvuga kati wa Gatarina ni nzirigana he toka na Gatarina yako wewe mpenzi witu mkongo wanyu kamuta Gatarina na mnagana nane seka nyo nawe kuko ni umwana wawe akavuka ndakubwira isoko n'isoko y'ibintu bibi bibaho mbira kugira ngo umwana nagutangira ku bantu babi bamashyari ibintu ko ni umwana arabutse ukamwita Masumbuko Masumbuko bisobanuye iki? Masumbuko kwereka zumbuka njye. Umuntu twa Masumbuko. Nawe ukabona umwana ngo arabutse kubera ko ari umwana umeze nabi muvuze yavuze muri situasiyo mbi ngo yitwa Tabu. Tabu bivuze iki? Tabu. Ntabwo uzi ngo umuntu aza kubwira ngo niko na Tabu mfite Tabu kabisa.
Aramazina atakwi. None se kucyo bakwise kanyombye. Kanyombye is the very name. Na kazina kinyoni wacu mu Rwanda. Sorry nyuni. None se wajya kwita umuntu ngo yitwa kibombobombo. Ariko nabyo biba hano da. Oya we uri nyuni. Ya burya rero. Aha. Ugize neza kubimbwira. Abagome baba nina nsi burya ngo ikigari cy'umuntu utarakura gisubira inyuma. Kirongera gisubira inyuma ariko ni imbere tukavuga ko ni imbere inyuma ni imbere inyuma hugana ariko nuvuga ngo umuntu mubi nk'ubu nka padiri apfuye ahinduka karabo ukabona karabo keza ngo mbega karabo keza kakariya ndeba hariya urumva padiri musenyeri agahinduka nk'iki nk'umugati urimo bleba kableba keza ukawunyu ukaryohera waba umugome ugahinduka imbwa birukanga n'amabuye ikigorogo abagome bose bonano abanyamitima mibi b'abanyeshyari igihe bapfuye burya bagira ibyago bahinduka ikigona inzoka imbwa ibintu bakunda kwirukankana iminyorogoto ubwo wuburuza uzabiki hari inyoni nziza uzi nyinshi ushobora no guhinduka isambaza isambaza iraryoha ibintu biryohera abantu ubwo uhindutse isambaza abantu bakurya none isambaza muzishaka w'iki ari abantu bagiye bakagenda ari abantu beza ukahinduka agafi keza kageze mu mazi kadahura n'ibizazane byo hanze ikintu kibi kagahura kanyombya ngo ni izina ryiza kagahura n'indobani hari ibintu ngeze tutari bwemeranywe kabisa ngo kanyombya ngo ni n'akanyoni keza uzi ukuntu kagira ugasanga kararima mu gitondo kumva urabyumve ntabwo ijwi ndimo kuryumva neza ukumva ari byiza ntabwo urimo gusohoka niba udasohoka rero ntabwo nkubwiye kumpa umwuka ntabwo uri sitati kanyoni ntabwo ijwi turimo kuryumva kavuga gute ako kanyoni ugasanga ari byiza ubu urimo urabyumva ntabwo ushobora kubyumva urashaka kugana ku menyo nubwo ntaba mfite amenyo yose nshobora kubikora bigashoboka ibiki kuvugiriza stupid guy kuyitumvikana kandi niyo ituma kandi nkubwire urazubaye urete gato ariko nkubwire kariya kantu baza bari abantu bari hariya niba ijwi ry'ikivugiriza urimo gukora barimo kucyumva basi babaza uriya w'inzobe ndamukeneye se ni n'urwasaye yogosha urwasaye ari umurundi ararutukaye nge ndamukeneye wowe inzara n'abantu baje nuna ngaho baza virusi arihe namuhuye yaje mubaze niba icyo kivugirizo cyawe niba ashaka naza ahagara hano urebe ryashoze ufite ko atari iry'ingurube agiye kwa muganga bakabona umuti uzangaye sinakubwiye ne nawe ushobora kwibagira ibyo iyo nyoni ivuga gute ngo ashaka kubinanire ntabwo ushaka kunanira n'abatiri kutumva kuri Yago TV babyumve Ok, twinjiye mu kiganiro nyirizina twakiriye Kanyombya hano kuri Nobilis Apartments hano mu Kiyovu Kanyombya yari amaze igihe kinini adaheruka kuri Yago TV ariko twari tumukumbuye hari ibibazo twifuzaga kumubaza bimwe na bimwe hari amakuru dufite ko Kanyombya ngo afite ubukwe vuba aha araza kubitubwiraho hari amakuru dufite ko Kanyombya ku bijyanye n'imibereho ye hanyuma Kanyombya uyu mubona yabayeho umusirikare uyu munsi nabyo urashaka ko tuza kubikomozaho hari impamvu ushaka ko tubivugaho hanyuma ndanifuza ko Kanyombya nubyibuka ni ukuvuga nk'urunyoni gusa nubyibuka ngaho umaze gutanga samare umaze gutanga resume umaze gutanga imitwe uri guherewe nubyibuka hanyuma kakubayeho kabishywe bagiye benda kukwishyura hanyuma Kanyombya araza no kutuganirira mu bihe bye byo gutangira gukina filime uko byari bimeze anatubwira uko uyu munsi abona bimeze reka duhere ku kijyanye na no kuba warabaye ingabo y'igihugu hari impamvu aho niho waherese hari impamvu oya hari impamvu ariho tugiye guhera hari n'impamvu nshaka kubikubazaho cyangwa se nateguye kuza kubikubazaho uri uze kumbaza ngo nishe umuntu oya iyo urebye uyu munsi urubyiruko abajene uburyo bitangira igihugu n'igihe cyanyu mwebwe kiragiye ukiri umusirikare ubibona gute kira urakoze cyane discipline ubwo uyifite ntabwo ugipfuye none rero ni ukuvuga ngo
Niba babivuga ngo yabaye. Ibi nabaye we bigiye kiragera ukakireka namuze yari ingabo ya kera. Kubwo umwami ariko apana ubwo ngo. Bigira aho ngaho ugakora ugakora igihugu bikarangira ariko ntabwo uvuga ngo ba expired nka kwa kundi abantu usanga mu kinyi mu rumwero bavuga ngo buriya yarangije igihe ngo ni expired no ntabwo ari tired biriya bigambo ndabyanga ubu ngubu urakibuka kurasaga tired urabizi ku buryo umuntu arwaye imbunda oya noneho ni nko gutwara imodoka ariko ngo ari umushoferi uzi kuyitwara ndabizi none nuvuga ngo rero ibyo ngibyo ntabwo ibyo dukoresha ariko sinana byihishamo kwihishahisha ntabwo mbikeneye icyo nkeneye igihugu cyanjye ubusugire bwacyo ko kirinzwe ko ari cyiza nuko rurema kiremye usibye ko aho tugeze naho Imana yadushoboje kugira ngo igihugu gise neza kuko ntabwo buraya budukanga ibiri bendera ni iyahe nanjye niyo mpamvu nabyibazaga niryo muri Kenya nagiye muri Kenya barakanyambika inshuti zari z'abafana barakanyambika uvuye Nairobi ariko ntumbwire ngo igihugu cyacu aho kigeze aho cyari kiriho hari ariko Imana yaremye u Rwanda yageze bavuga ngo Imana yirwahiye hanze hirya mu bindi bihugu yende baha discipline kugira ngo nabo babe abantu nkatwe igataha mu Rwanda kandi nibyo ubu yaratashye noneho ubanza yarubatse hano mu Rwanda ikaba ifite etaje imiturirwa y'Imana Imana ishobora kuba ifite umutirirwa Rwanda ahubwo wabwira Rwanda Revenue itangire b'Imana ishake yishyuze iriho imisoro ibyo ni iby'Imana ariko rero nabaye we birangiye kuba umusirikare kanyo byakumariye iki ni iki ushimira ko reka ngwire ko natashye neza hariho gutaha nabi hariho kujyamo ugataha uri umujura ugataha uri umuhutu utumvira udashaka kumva amabwiriza wize ukaza noneho wataha ibyo njya numva bajya kuvuga niba ari icyongereza niba ritahadi ni ugutaha ritahadi nabaye ritahadi nditahira uke nta neza sanga abandi ritahadi warataje abavandimwe n'inshuti ngo wabaye ritahadi naratashye hari amagambo amwe mu kinyarwanda ajya gusa na nayo n'icyongereza se n'icyarabu ndataha nta neza ndahomeze neza mu gihugu cyanjye ntacyo mbaye mbese ni nk'aho nakavuze ko nderwa neza mu rwego rw'igihugu mu buyobozi iwacu mu mafamiye sosiyabirema kubana n'abaturanyi neza no kuba n'inshuti nkaba ndahomeze neza nkaba narishimiye imikorere yanjye iburyo nagikoze nkataha neza abandi hanyuma iyo urebye ubwitange bw'urubyiruko rw'uyu munsi n'ubwitange mwagiraga mwebwe kiriya gihe ubibona gute wabigereranya gute kanyu yes ubwitange bwa kera abantu bose bajyagamo ariko nk'ubu ubwitange buriho ubungubu ugomba kubyigira ukabanza ukiga wamara kwiga ukarerwa n'ababyeyi bakakwigisha wamara kwigisha nawe ukarerwa n'abavandimwe nawe inshuti nawe ukarerwa na kampani zimwe na zimwe zifite ubushake ukarerwa na n'amahoteli I say the hotel nayo ni kampuni nayo ukaba ufite umuvandimwe akaba yavuga ati njye mfite ubushobozi nkakurira amashuri ukarangiza kurukarangiza muri discipline wamara kubona igipapuro cyawe cy'amashuri icyo gihe rero igisirikare kiba kigukeneye cyagukenera nawe ku bushake bwawe ukitanga ku bwitange bw'ubungubu rero nibwo bitanga neza ko baba barangije amashuri ntabwo wajya kwitanga uri umukarasi uri kavaga kavaga mujya ivi ukavuga uri kavaga uje kujya mu gisirikare nabwo igisirikare cyo bukemera bakavaga ariko kera twemeraga abaribo bose bakaza upfa kugira discipline tukagwa discipline yacu ugakora hari abantu rero babitinda bakavuga ngo wabihisha ngo bihishe bitabu no nta ribi ntacyo nakoze kibi ntabwo nanga siyasa sinanga kubwiriza no kubwiriza cyane cyane nibuze kubwiriza babandi bajya bahamagara kubwiriza nabo bitonde turaza nyuma nabyo turabikoraho ikiganiro hanyuma ibyo aribyo byose ntekereza ko ibihe byanyu n'uyu munsi harimo itandukaniro nk'uko ubivuze kandi ibyo bisobanuye neza aravuga ngo uyu munsi abakora ibyo twakoraga bo baba baranabyigiye baraciye no muri ayo mashuri kandi nibyo koko reka twigire rero
kubijyanye n'ubukwe bwa Kanyombya ubukwe bwawe ngo bimeze bite ni byanyanye cyangwa ni urakoze cyane nubwo nta ntwererano kaba aranyambuye zagutwerera numara kutubwiza ukuri ufite amafaranga yanyangahe mbere tubwiza ukuri make ni menshi yavugiye kuko urashaka kujya ngo unyibe uyagabanya ahubwo mfite yangahe yama igari buzande turashije ye urayama nakubonye nari ngukumbuye ariko biravamo Kanyo ubukwe bwa ni ubukwe bwa nyabwo gutegura ubuga cyangwa nukubeshya aha ntabwo ari ukubeshya ubwo nakoze se bwari bwo kubeshya narabuteguye mutegura ngiye nyine ariko ntabwo ubwo ari buteguye mu buryo burimo abantu bakabona ni nashatse kugira ngo kabuye kataza kenshi ubukwe ni ubukwe ni wowe wakoze ubukwe ushaka kugira ngo confirminge ko wubahirije umufasha wawe yego naho kumbwira ngo ubukwe bwo guhamagaza abeli ryano hino ariko n'ubu ngubu ndategura ko ngomba kujya kubahiriza Imana buriya tubahize Leta kuko idusaba kugira ngo abantu batitwe indaya nk'umuntu akabana n'undi kubana gusa nk'indaya indaya ibana n'umugabo umwe igafata undi kuko umuntu utara washatse muri ubwo buryo afite uburenganzira bwo gushaka undi mugabo yego na wa mugabo nawe afite uburenganzira bwo gushaka undi mugore urumva rero ni jarajara ni ndaya none se we bimeze gute nubwo yashaka undi mugabo ntabwo wamubura we bimeze gute ni we turimo kuganira none njyewe ntabwo nashaka wapi narizi ubukwe twumvugiye uko Leta yaranziritse mana yawe ubwo bukwe ni ubukwe bumeze gute rero ubukwe bwa Kiliziya kugira ngo nubahize Imana noneho ndashaka kugira ngo muhishyire imbere y'Imana tubahize Imana kuko twebwe turi abakristo turi abakristo mbere urongora ukora ubukwe nawe ndongora wari uhari ndongora gute nkora ubukwe niko wabivuga ndumva ngize isoni Kuremo Rinete direye. Murongora kwishi. Rinete ngira isoni ziki. Ugira gute isoni. Nuko gusa nayeje kumwara ngo bwa mbere urongora. Ndongora bwa mbere se narongoye kangahe. Sifo ni fude mane de shoje. Ngo wakoze ubukwe utasezeranye imbere y'Imana. Ntabwo nasezeranye imbere y'Imana nasese amafaranga. Ariko kubikora rimwe byari kungora. Ubu ngubu rero ndi kugiye kubikora. Ubu ndi kwikonsantra kugira ngo nzakore ubukwe bwaki bwa Kiliziya. Okay, ni ryari? Nabonye akazi muri Tedila. Reba ko ari kampuni ikomeye. Tedila? Ndahembwa buri kwezi ne tafe pa kandi mfatanya akazi. Uretse biriya byo kuvuga ngo wafatanye, ufata akazi ngo ugafata n'akandi ngo bigapfa. Ngo nagiye kuririmba ngo kandi nkora comedy ngo kandi nkora filime ngo birapfa. Ngo barakuroga ngo no. Ubwo burozi zabushyire nyoko nangwa so nanguroge ba nyoko se yipashumo. Ye nako ushaka kundoga nacyo mfana nawe tuzaho mvuka tuzu bwoko bwanje tuzi mama tuzi data n'izina n'amazina yanjye. Yabo ntuyazi. Izina ryanjye rya mbere urarizi? Abo wanduga rero. Ko numva uri kwishaza byagenze bite? Ntabwo uri kwishaza, ni ukubera ko njye ndi ku defanda, defense, icyo bita defense humaine. Ese ubundi abantu bambwiye ngo bigeze kumva ba... Bigeze kumva. Ayo ni amatiku. Wavuze ibyo ubaza ukavubazwa imvura nangwa ibindi. Ela, baravuga ngo ndatukanye. Icyo ni ibyo bibi nkubwira. Ntabwo bishoboka kugira ngo... Ese ubundi Kanyo, discipline kuri wowe ni iki? Discipline? Ngira discipline kuri nde oya wabanje kumbaza mba discipline none reka mbishyemo discipline oya discipline cyane cyane ndakubajije kuri wowe discipline ni iki sobanura discipline cyane discipline ni kudakwita abantu kudatuka abantu kutarongora nkuko wavuze ngo warongore rimwe bwa mbere ntabwo ndongora abantu nawe ndi nkoko You understand? I understand. Nkuko nirongora ikarongora buri kanya nk'inkene n'ibindi. Sasa se urano cyangwa iri imya? Ndimya. Nkuko irarongora cyangwa iri imya? Ntibe yimya nibi imya se na nyina nawe banyira sengse mbi. No, display niyo kugira ikinyabupfura. Okay. Ubwo rero nta kinyabupfura ufite wowe. Kubera iki? Kubera ko ngubwiye ko nzandi kwitegura. Uravuze ngo abantu bajya bavuga ko utukana. Kubera ko byivugiye. Kubera mbivuze ko uri stupid. Oya. None ndabivuze hagira ufunga you are stupid. Uratukana? Total stupid none. You are stupid and total stupid. Sasa faka. Mara faka. Stupid faka and fake faka. Sister faka. Anka faka. Anti faka none. Toka sasa. Gunda tukanye none ibyo ngibyo no gutukana nanga nkubwira kuri kundi nkunyamburiya winera stress none se iyo nakubwira nakugwiraga explaining nagwa explaining ibyo bi okay why this is the discipline cyereka niba kuvuga cyane ari the discipline
rekamvuge bo urasubiza yego cyangwa oya nuko rero oya ikibazo ngiye kukubaza urasubiza yego cyangwa oya cyo nakubwiraga reka mbanze ngurangirire ndi kwitegura kujya nkore ubukwe bwa Kiliziya kwera ko ngiye wende mu Kristo turacyabivuga asigaye nakubwiye ko nkora muri company test dira yego igiye kugurisha turacyabivugaho kugurisha kugura no gukodesha yego uruba the rent ikorera this one the rent this one the sell and this one the buy buy sell and and rent this one is my company the dealer. Okay. Aho ushaka kuvuga ngo ndagurisha ukazana ibintu byawe bakagurishiriza. Uba se nta ba commissionaire ntabo dushaka. Okay. Ikibazo mfite urasubiza yego cyangwa oya. Ufite ikinyabupfura kigurwa he? Narakivukanye. Narakivukanye wacu turi mfura. Nakubwiye ngo usubize yego cyangwa oya. Kanyombya wowe turi kumwe kandi iki ni ikizamini kuko usubiza yego ndumva afite isoni. Ugira ikinyabupfura. Biteyo yabitekerezeho gatoyo byandi batusobanura ukuntu zikumeze nka meteo uzimeze nka meteo ufite ikinyabupfura ngo imvura izagwejo hari igihe kigutakara kuko ushaka kuzana ibyo kurwana tukarwana da kuko nge ndabona kubona discipline ni ukudakubita kutarwana kudatukana kutakora ibiki nimbivuga gutyo ni nkaho ndi imbere ya penitensia ariko ndakubwiye mfite ikinyabupfura ariko ushaka se ko gitakara genda buhoro. Ba Yesu se bavuze ngo nibamukubita urushyi ngo ahindure bakubita urundi unanipiga coffee na kupiga ingine eh when you beat me that one coffee I beat you another coffee nibagiwe another coffee nibo bitekereza nabo uzabireke ntuzabikore umva kanyu twigarukire ku bukwe bwawe uyu munsi imyaka ntituri buyigemo ariko byemewe wayitubwira harya wavutse 5 kabiri reka mbanze mbabwire batari bavuga ngo bati turashakashaka nangwa dutegereje ejo buryo bazabona ngiye kuzakura ubuke nzatubira abantu herera nkawe ikiremwa muntu nkawe nzagutwerera pe ikibumbe nk'isi nka Yves ari ikintu kimwe nanga ari kiwerewere kireshya n'isi yaruzwe kireshya n'igihugu cyatsinzwe kiracyo nabwo nzagihamagara ndashaka kubwira ko hari abazatumirwa n'abatazatumirwa kinago natumira abantu be discipline batagira ikinyabupfura ringi ibyo tubivuge kuko nge mfite ikinyabupfura ariko cyo nge mfura nakikubwiye ni hari igihubupfura ubugira byarenga kamere ya muntu uzanye kamere ya muntu yirengeje ikinyabupfura nka kibika nka vitesse ya kabiri ya mbere nyivanye mu ya mbere nka cyamu ya kabiri nkandagiye embrayage nka kwitamo wenu uza nkagenda icyo gihe rero urabona ubupfura bwanjye aho bubitse ubushake ububuri kumesera amavuta umeshesha amavuta mwenda tumeshije amamesa umweru icyo gihe rero ni byanjye attention ubwo ni ukubabwira attention for me noneho nkababwira ko nzababwira sometime nkababwira ni munwerere muri Amerika barahari mfite muri Amerika ho hirya no hino mfite ubukwe buzaba ryari kanyoni twikubwira icyo nshaka kubabwira ahubwo reka mbabwire nimero z'intwererano nzabibabwira turi kumwe nawe mu kindi kiganiro cy'ubutaha yego maze kwitegura neza umuntu wese wifuza kuko nta muntu uzajya gukora ubukwe atagira amafaranga yego nta urongora umugore umuntu wese wifuza gukora ubukwe umugore atagira amafaranga nose kushaka gusobanura kubwira abantu bijya nyine bwo gutwerera ugahita umvugiramo umuntu wese ni nimero zanjye ntabwo uzizi kandi aricyo ngiye tugiye gukora reka zivugire nicyo tugiye gukora ngaho zivugire zivugize abantu mwese muri hanze y'u Rwanda leta zumwe za Amerika Canada France n'andi atandukanye mukunda kanyombya ndabizi muri benshi by'umwihariko brand ambassador wa Yago TV show ndetse akaba ari umukunzi wa kanyombya cyane Gabi Olivier uri muri leta zumwe za Amerika ndabizi kuri bubu wa mbere mu gutanga intwererano kuri kanyombya bikore iki kiganiro ndabizi uri mu bantu ba mbere bari bukirebe ukimara kukibona hitutwerera kanyombya kandi rwose ngenge ngiye kukwisabira ntabwo watwerera kanyombya amadolari sengane guhera ku ijana kuzamura ahubwo ikinyabupfura mfite no kuba nizera abantu burya ngo hari ukuntu ushobora kwizera inyoni inyoni nziza pana inyoni ukizera inguge ariko nawe ukizera imbwa ndakwizeye
Ndabizi ko ari bubikore. Babikore. Hanyuma Gabi iki kiganiro kimara kukibona hita utwerera Kanyombya idora guhera ku ijana kuzamura. Angelique. No turi buhuru. Angelique. Angelique uri ya nete sete. Mama Deni. Ehe. Ngabo abo ni ishuti ndi kuzana. Ehe. Awa wa. Bose bahita babikora. Babyarabanye nabo abo mbere nyirarume. Uke twagere nimero ni iyihe? Nimero ni 078. Nuko ndi kubivugisha endesprit noneho. 078 gatatu kabiri mirongo inani rimwe umunani kane. 078 gatatu kabiri mirongo inani mirongo inani 08 gatatu kabiri mirongo inani rimwe umunani kane. 078 mirongo itatu cyase gatatu kabiri mirongo inani mirongo inani rimwe umunani kane. Mbivuye mu Gifaransa rimwe umunani kane. Reka mbivuye mu Gifaransa. Yego. 0, 7, 8, 3, 2, 8, 0, 1, 8, 4. Vous voyez, vous voyez ça? 0, 7, 3, 2, 8, 0, 8, 1, 8, 4. 8, 8, 8, 8, 8, 0, 7, 8, 8, 0, 7, 8, 3, 2, 8, 0. 1 8 4 0 7 8 32 84 84 en français. In English, in English. Okay. Moja, Saba, Nane, Tatumbili, Nane, Sufuri, Moja, Nane, Ine, Sufuri, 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 Sufuri,
banyumvise abo Burundi baranyumvise kabwire Burundi mureke dutwerere kanyombya yikorere ubukwe mu rusengero cyase mu kiriziya yakoze ubukwe kera rwose abana n'umugore we mu mama mwiza cyane kanyombya yarabyanze ngo tuzabaganirize bari kumwe ari babiri azaza humura icyo gihe rero cyo gusaba inwererano ha turafashwe kubwira nubwo mfite keno yitwa kanyombya live ikaba yabyukije umugara yabyukije umugara amaze amezi ane nakora yabyukije umugara dore ko babandi ngo bakora ntago bazankorana niba ashaka bashyireho ishyari ntago bazankorana ubwo rero warazimye kuko njye mfite ubumenyi warazimye nk'uko babivuga ntago nazimye ntago ndamakara nabikubwiye ntago ndi gazi kandi gazi guri mu 20 ntago nabuze amafaranga kugura gazi ariko ntago nakwitwa umuriro ndakubwiye madame azaba ari turi kumwe kugira ngo turebe ko abafani bacu abafani banjye batagira nawe asigaye afite abafani ubu nuvuga ko tuzasaba intwererano icyo gihe kandi tukabamenyesha ko tugiye kuzabukora ku itariki runaka ariko n'ubu ngubu ntabwo byabuza gutwerera abantu bashaka gutwerera that okay bashaka gutangira intwererano ariko ntabwo mbabwiye ngo intwererano uzayizikore ihene ntabwo akwiye rero ngo ivane muri Amerika igeze ino nyine barashyiraho akantu kuri nimero akantu hanyuma rero kanyombya tuvuye ku bijyanye n'ubukwe ngewe ndagushimira cyane kuba uyu munsi ukibana n'umubyeyi hano harimo ubushyuhe ariko danje mana ehe wabukwemo ikote nta kibazo kiburetse dufite ikiganiro kirekire ntabwo ncika ndagushimira cyane kuba ukibana n'umubyeyi ari we mugore wawe twakoranye umubyeyi wawe nangwa oya vuga neza vuga wivuga wicyakwitiza niba mama wawe yarapfuye nanjye wanjye yarapfuye n'umubyeyi w'abana bawe urabyemera ntabwo ubyemera ndabyemera cyane none se harije ufite abana bangahe 100% harije ufite abana bangahe mfite abana babiri Ivan Natasha hariya Natasha yararongowe ako kanyo mfite imyaka ingahe nari nibagiye undi mfite n'undi witwa Sylvie ubu pasiteri nari nibagiwe nari nshanganyikiwe ndakagoroka erega harije umuntu ufite abana batatu eee abakobwa babiri n'umuhungu umwe eee umuhungu ageze mu myaka ingahe se imyaka afite 17 17 amura abana hariya se igikondo ari ku ishuri tukavuganaga mu mwanya utaraza se ariko abari hari iyo yavuye ku aba hari na Natasha aba hari okay hari n'abandi turera none se kanyo imyaka ingahe ufite imyaka ingahe imyaka ari negahunga ejo bundi namuhosta inzana kugeza na waramurose niwe ararusa ari negahunga ejo satelegatinze namuhaye ikiganiro wembese ko ataza ngo muhe ikiganiro kandi ni inshuti yanjye azaza twaraganira yaravuga ati yago ukeneye ukwiye gushaka abantu b'abasaza abantu b'abakecuru abantu baza amateka urumva sindimo sindimo ntupime na rimwe ntupime amateka quel jardin de mateka amateka nyabaki are
Na yanjye yaranyobeye nkamenya amateka yanjye. Toka pale we. Kakuye kuta ibyo buzehe byo ibyo basaza bagende bashake. Nyine. Niyo nama ya kagarira ngo rya gwaye. Nama yenda we ko kiba dashaka bakecuru ngo mushyiremo. Nawe azashaka bakecuru bafate yarinde gahungayire bafate ba ndehande bandehande era. Eh ninge yabite focusing. Banza wumve. Ah banza umbwire nimba ari nge gahungayire focusing. Ntabwo ari wowe. Okay, thank you gahungayire. Merci. Thank you, thank you, thank you. Kuka tuzanyobereho na muzehe abasaza. Yo witekezo we wandose ngo ngende muzehe ngo bamfate nge bamfate bashira hariya ngo uvuga amateka. Yewe ngende ndashaka kubaza ngo ufite imyaka ingahe? Niba nacyo bitwaye kuyitubwira. Ufite imyaka ingahe? Twumve niwe muri jare y'abasaza dukwiye gushaka bakajya baganiriza urubyiruko. Jare feminine, jare sauvage. Nuvuze mu gifaransa urabyangije byose. Imyaka yanjye sinigeze mpinga, narabibabwiye kuva kera. Imyaka nshobora kujya mu isoko dore ko bagabanyije imiceri nkagura ikiro bakigabanyije ngeze kuri 800 nkagura ibirayi. Sibyo ko abaturage bari gukomplainga bavuga ngo nubwo leta yavuze ngo nibagabanye ibirayi iyo myaka bayigabanye ubugiye kugura imyaka ahubwo bari kuyongera. Ariko turashaka kumenya wowe imyaka umaze ku isi. Wowe imyaka umaze ku isi, wowe Kanyombya maze ku isi. Yego. Ubu se mu minota tumaranye imyaka ko iri kuzamuka ndamenya ngeze banshakira isaha ndebe kuko kugeza ubu ngo imyaka yanjye sinayimenya kuko kugeza aho ngeze bitewe n'ukuntu wiyumva rero bitewe n'ukuntu wiyumva kano kanya ubu turi kumwe wigendera ku ndangamuntu ufite ingahe ku ndangamuntu urumva ufite ingahe ahubwo yabanzaga indangamuntu numbaze ubu ngubu ndi kugenda izamuka sinyizi ubu se amasegonda kwagiye ukeka ko igeze kuri isegonda irahise aka kanya igeze kuri ingahe irahise ikageze kuri ingahe degrees yahise ubu se urambaze ubwonko bwanjye ntabwo ari calculatrice ubwonko bwanjye ntabwo ari calculatrice okay uretse gato reka nkwereke isaha iri kugenda uretse gato ngiye guhita ngwamo mu gasegonda sibyo ibaye ingahe irahise imyaka yawe irasize imyaka irasize ubu ngo ibaye ingahe irasize uko amasegonda agenda ku isi niko imyaka igenda ikura ikura nk'amasegonda ntabwo nayimenya rero jamais ugiye kugendesha nk'isaha waba umemuki ubuze bagushyize hariya ngo ngaho ujye hari umere ujye imbere ya kompiyuta ukore nka kompiyuta ariko ngenda abona uri ngombwa birumvikana wayihagarika 60 nirimo kuri 60 simbizi ntabwo ari amafaranga umwe 60,000 uratuma ahubwo abamwerera bari kumpa 60,000 aho badashyizeho $100 ariko $100 make nabyo ariko ubishoboye ashobora kumpa menshi arenze kuko bikurikiza uko ukunda umuntu umwanzi wanjye ntabwo yayambaye ibyo ni ibiki bibyimbya kumbona ni ipantaro ntabwo ari ibindi none wagize ngo niwatembo se watembo yanjye ntabwo itumba gutyo ntabwo watembo yanjye meze nka za watembo ziza hari DJ ntuza afite watembo mbere agakubitwa n'inkuba asigaye ajya none gukora ibintu asigaye ajya muri Kenya inde DJ ntuza kitwa niba shene niba ari ishyaka niba ari inde ndamwibagiwe watembo iragenda agira imbere igakata gutya jaribi nzikanye nange ibyo byari binyobe icyo narumwe uriya mwana aremye nabi si panoro yabaye iki dore ko imana zireme uriya aremye nabi ipanoro yabaye iki yabaye iki none ya pas de probleme ni ku ipanoro idoze cyangwa wambaye ipanoro nini kanyo no je pas de probleme ça c'est normal yako baza kuzizi byo ako kanyo wibuka igihe twize gukora ikiganiro wambaye amapantaro arenze atatu cyangwa wongeye wambaye ayo ni style y'abastar ni style ya comedy ni style ya cyangwa wongeye wambaye ya Kanyombya live muri channel yanjye Kanyombya live cyangwa wongeye wambaye imyenda myinshi urabizi ni nacyo gituma cyagiye nabonye subscribers benshi mbona views nyinshi abantu barashaka ni uyu munsi urabona ni uyu munsi urababona ni munsi urababona cyane kuvuga ngo bagomba kugarukira Kanyombya live kuko ntaho nagiye abantu ngo ntabwo tukikubona amatiku ndayanga amatiku niyo abyara amashyari turimo turagana ku musozo Kanyo ikindi kibazo rero nifuzaga kukubaza turi mu tuntu n'utundi ni agace gasoza ikiganiro njyewe naguye ko nishimiye ko nongeye guhura nawe kandi nkushimira ko ukiri kumwe na mama w'abana bawe none hanyuma uyu munsi hari byinshi waraciyemo abantu benshi barakwitiranya njye nabizi ko bakwitiranya umuntu wese utarahura na Kanyombya live nyine muri kumwe ngo umubone wamwitiranya umubona mu biganiro arwana n'abanzovu arwana n'abanzovu that's how he entertains his people ngo how intermenti ndi crematina people oya ndavuze ngo kuriya niko w'entertaining abantu bawe cyongereza gike cyane
Hasi cyane hasi. Hasi mu mazi. Hanyuma twinjiye mu tuntu. Hasi mu mazi. Twinjiye mu tuntu n'utundi. Ikibazo cya mbere cyo mu tuntu n'utundi ndakubaza ngo ko hari igihe umuntu ajya nk'ahantu bakamuha icyo kunywa ariko opena cyangwa se urufunguzo rw'inzoga rukabura. Ubu wabasha kwipfundura nka byeri cyangwa se Heineken cyangwa se aho hantu heza cyane. Heza, heza we. Heza, nta nzoga ya nzonyona. Uze kuri yahuza amazi. Ngewe wigeze uvuga uti ugiye kumva na mwuko ko ugiye ngo dukore ikiganiro. Ati reka mbe witwaje amazi dore ko mu nama yose. Uravuga ngo dufite ikiganiro bakazana abantu amazi. Ariko nge ndakubaza. Hano muri rivumbi, muri iki kintu. Icupa turizanye wari. Ruzana inzoga ntabwo nkwi inzoga ngewe. Nta nzoga. Inzoga ni ibintu by'abantu banyoye abadahaga n'abahaga abifata ntibabifate bayakamwana hari undi muntu turi kumwe hano bayakamwana abanyagahene bose ko numvise ifuke hari undi muntu umwe inzoga turi kumwe nawe hano niba yivi ari wabizanye hano nabonye yanyuze hano ariko nawe yaraziretse zisigaye kuri nuza cya kindi kigorogoro kirekire nicyo numva kinuka nini hanuka nk'imifuka bashyiramo amasaka akanyagirwa oya ngiye ndimo numva akantu kameze nk'agafuke jamais haram Rashti, Muhammad, sinshobora kunywa ibyo bintu. Byararangiye. Ariko sinavuga ko nabinyoye, narabinyoye. Icupa se warifunga cyangwa imaze kurireka nanyoye ka divayi nsanga na divayi nayo irimo alcohol. Ariko urimo urahunga ikibazo cyanjye kanyuma. Umaye icupa? Icupa buriya wabasha kurifungura cyangwa ntabwo bimeze neza. Ni ikizamini, noneho mba nanywa inzoga zifunguye. Wenda kubajije. Zipfundikiye. Ni ikibazo nkubajije wowe wadusubiye. Narifungura. Warifungura. None. Okay. Hanyuma ikindi. Urabona ngize gutya utu tuntu twitwa gute utuhe ngize gutya kubigira surerekane nyine ndimo ndakwereka wowe ko natwe mfite nyine banze ubwire abantu badukurikiye ngize gutya yego n'utwitwa gute uzamuye nk'agahanga yewe umutwa yabwiye rudahigwa yabwiye rudahigwa yapinze na rudahigwa aramubwira ngo ngende muremure Rudahigwa aramubwira ngo uri muremure kweri wowe ati umutwa aramubwira ati nzabikwereka harya babita basangwa butaka numvise bwa mbere babitaga gutyo ariko je mafu saba ariko nabasangwa butaka ntabwo ari abatwa noneho Rudahigwa aza kugira sinzi ukuntu yamubwira ati mwami databuja areba kariya kantu Rudahigwa yunamye gato gutya amukora hano amukora hano muganga ati sinakubwiye ko ndi muremure kweretse ndi muremure arumirwa nawe ushaka kunyosha nka satani toka satani kwa jina la Yesu na jina la Mungu wa Muhammad urambwira ngo nkoraha ni ikimenyetso umbwira nahakoze urebe ubucucu bwanjye urambwira ngo ukora aha ngo akaba hano nta gake karaha ngenda nyine ngo akakwantu karaha none urashaka kugira ngo ngire gute bayita iminkanyari bayita gute Minkanyari. Iyo umuntu abantu b'iwanyu barazingamye nangwa barazingamye inyo kubera diare nangwa zakorera n'iki nagumbize. Niba numvaga ngo abantu bazingamye inyo, bazingama gahanga, bazingama matama ngo kubera korera n'iki. Bacu nta byahabaye. Kumuntu ufite iminkanyari. Reka ubaze na kandi. Korone jo bundi byagenze gute? Abantu bamwe na bamwe biburaya barashira bagira bate banga kwambara agapfukamunwa batangira kurwanya inyigisho za corona nti tweze hano mu Rwanda corona iti bye bye umuntu ufite iminkanyari ibi abunga buri bati barwaye corona rero ni barwaye zano za diare za korera nibo barwaye iminkanyari ubwo nayo rero abaze yiba abako barwaye warwaye korera Jamais de la France. Kwifite. Nta mwanda tugira iwacu. Kwifite. Uzagenda uri kibirenge ufata imyanduka rya ugafata ibyagaze mu rugo. Sishobora kurya imigayi. Byatewe n'iki kwifite iminkanyari. No jamais. Nta kintu gihari. Eh. Irihe. Eh. Ahubwo urafokasinga ahantu hamwe ntazi. Handi ari ne gahunga rya kubwiye ngo shaka abasaza bakirare. Urangiana ngewe. Nago urashaka ko abasaza bakubitirwa. Nabaho ndagura mesha nanyengereka ndagura za patako. Yakubitwa. Nangu ukabwira abasaza ngo baze bica. Ese ibintu byose uracyabikora neza kanyo? Ijana ku ijana nkuko wabikoraga. Determine. Ibiki? Ibiki bintu ki? Nyine. Nge ndumva abantu ngo washyizemo akantu. Biriya iri mvugo ntabwo nyikunda. Shyiramo akantu ki kadafite izina. Ngo ako kantu uracyagashobora.
ubwo buntu uracyabushobora ubwo butiriginya bafite rero nge sinjyamenya kugira amatiku kubeshya beshya nimvugisha ukuri ntabangangira uzanye ibintu byo kuvanga umbikije ibanga gato yamba ngushyize hanze cyane cyane kwibanga umbitsi ari ryo kubeshya kumba nzi ko ibintu bibitse gutya bipfunyitse bipfunyikura binuka kuki umbwira ngo ntuzabivuge ubuzi ko ari amakosa abari amafuta umbikije mutuntu n'utundi harimo ikindi kibazo kibaza ngo mu bantu bose mwakinanye filime kuva kera mugitangira kugeza uyu munsi abo ubona abo ubona baye bakibikora ubona bagikomeye bagifite imbaraga muri ibyo bintu nk'abandi yes harababivuyemo kubera ko bageze ku ngingo nziza Imana arabahaye baha kandi indi mibereho kuko iki Imana yagushanyije ishobora no kuguhindurira abandi babaye imbwa abandi baba basinzi baranuka inzoga abandi baracyakukuza aba abandi bafite uburebure ugana mu kuzimu bo baracyakakaza baracyagerageza abandi ariko babaye amafuku imbwa imisega sinzi impamvu bibananira niba bibananira kubera imico yo hanze kuko utararengaho rero wowe uri mu bahe muri abuvuze nutabona ntiyitondera ngo akanure faut bien regarder yakarunura gute kandi atabona can you see and to take some comparing to compare to compare to go compare comparetre to compare compare comparing what's the meaning of that to kugereranya ukagereranya ukareba amaso akaguha aho kukanura ureba ivumbi iri kujya mu maso wowe uri he the clarity de in the first clarity and the first personality and the past intelligence and another thing past cyangwa first the first word first intelligence first clarity first personality and the past series and you know and another thing another clarity is the many clarities where are you I'm the first clarity the first series regarde moi c'est nevera mundebere see this guy hanyuma umutungo abantu mwakinaga filime bigitangira kuko mwebwe muri ba pioneers bafata nk'inkingi za mwamba muri sinema nyarwanda kandi nta muntu wabihakana kanyombya ari muri big and great even greatest pioneers abo twakoranye ndavuga umusaruro mwabonaga kiragiye n'umusaruro uboneka kino gihe ubona bimeze gute ubu ngubu nyine urareba ko turi mu iterambere ni nk'ukuntu wambaza ngo igihugu mbere cyari kimeze gite ubu kigeze hehe mbere twari muri none se ko uvuga ngo yetaje ari hari kuvuga ngo hari abo byanze birimo umugezi kuvuga ngo hari abo byanze kandi kiragiye mwabikoraga nta mafaranga ari uyu munsi ahari kuki batabikomeza abo byanze bagiye mu mugozi mubi nk'ihene urumva zigiye kurisha ahantu nangwa zigiye ku isoko barazigurisha zikabura ariko rero ni ukuvuga ngo nangwa nta tara bari bafite biganaga abandi na n'ubu ngubu baracyigana abandi ugasanga umuntu ari kwigana ngo imbwa yigana inka kunnya mu rugo irabizira ngo irasebera we yigana ibyo uzi ndetse hano ibyo dufite twebwe ni talent ni kavukire n'ibintu twavukanye ni tara yacu noneho ugasanga bamwe baratakaye ntawigeze wambajije iby'umutungo nta n'ufite n'icupa nta n'ufite n'akazi dore ngewe baranshaka hirya no hino bakakora iki nkaba ndi gukora muri tedira ndahembwa buri kwezi ngurisha inka tukagurisha amazu tukagurisha amamodoka tukagurisha amasambu amaparcel icyo gihe rero ni ukuvuga ko twebwe igihe dukora nkora aka kazi tuvuga ko ndahembwa ariko niba igihe gihe tara yanjye ya sinema komedi ni uko dushobora gukora ikiganiro nk'iki ngiki ariko abandi wa ariko hagati aho ngaho hari akandi kantu katari mu ibanga navuga ko nta mabanga agira ngewe ntawumbise ibanga ni ukuvuga ngo ubusinzi bwabo cyane cyane burabagarika baranywa cyane tara ikabigarama ntase wowe ntunywa akanyo ndakubwiye nte ntabwo nywa nta nzoga ariko narazinyoye nigeze kunywa ariko naziretse
niho kuntu nane nshaka kwansha kubatizwa nkabatizwa niho kuntu nshaka kujya mu kujya gusezerana imbere ya kiliziya cyane cyane kiliziya ya gatolika nkagenda ngatanga amaturo y'abandi ndimo ndimo amadeni menshi maremare nkayatanga asigaye tukemererwa gukora iki gukora ubukwe bwacu imbere y'Imana. Okay. Reka dusoreza hakandi ngushimire cyane. Ndabona akavura kagiye kugwa. Rya kote barakwiye mugiye kongera uryambare. Ngushimire hanyuma niba hari ubutumwa bundi watambutsa kuba gukunda kuba gukurikiye udushyiriraho akadomo udusoreza ikiganiro. Abadukunda urareba ko twese dusenyera ku mugozi umwe. Urareba ko mfi nabibukije ko Kanyombya live. Iracyahari. Tanye ibyukije umutwe nawo. Dupininge. Uraduha link dupininge. Usharinge. Nabandi ba linking nibyo nge ba followers mbabwira iki following kandi ukagenda ukajya kuri nuza nayo yabyutse Instagram hari umuntu wari ugiye kuyiba yitwaza ko ngo namugize inshuti kandi ari inshuti imeze nk'inguge uwo ngo yitwa nde ameze nk'akayongo kabonye kabonye uwo muntu yitwa nde wari ugiye kudutwarira ikintu kirekire Instagram cy'ikigoryi sinkivuze utahana icyongera kuzana amanyanga bwo nzakigenda kuri libo. Okay. Uko biri kose bakangurira ibyo ngibyo asigaye mbabwira iki bagane kuri Tedira nanjye ndahari urahari baransanga. Okay. Babwire na nimero ya Tedira ibabwira ujya kuri nimero 0788 555 asigaye ukaba telefone bakakubwira ati amasambu yanjye ndayafite hariho n'abandi bashaka kujya i Buraya babura aho babitse ibintu byabo cyangwa bashaka kubigurisha ujya kuri Tedira baba bashaka kubibitsa Tedira iri tayari kubabikira bakaza basanga harimo icyangirite Tedira ikariha yaba imodoka yaba n'amazu. Okay. Wakoze cyane Kanyo. Okay, abadukunda rero murebe kayago TV. Bye bye. See you.